Ijambo ryawe riratubwira ngo: "Yemwe abarushye n'abaremerewe, nimuze musange, ndabaruhura." Niwe wabyivugiye, Yesu Kirisito. Bitwereka neza inyota wari ufite yo gutanga uruhukiro mu mitima y'abantu. Mwana, hari benshi barushye, baruhijwe na byinshi, hari abaruhijwe n'ibyaha, Mwana, bibabuza amahoro. Ariko Mwana, ubasha gutanga uburuhukiro mu mitima yabo, ibyaha byabo, Mwana, ukabibabohora. Hari benshi baruhijwe n'uburwayi, Mwami. Abo ngabo, Mwami, ndabasengeye kugira ngo Uwiteka Imana ubarengere. Hari benshi baruhijwe n'ubukene, Mwami. Abo bose, Mwami, ndabingingiye. Hari benshi baruhijwe n'ibibazo bafite mu ngo zabo, Mwami. Abo bose ndabona bingingiye mu izina rya Yesu Kirisito, kuko icyifuzo cyawe ni uko abantu bawe baruhuka. Mwami, izo mvune zose, Mwami, ube igisubizo ko kuri mwene data na mushiki wanjye bazifite. Kandi Mwami, ndasize kugira ngo bazamenye ko aribo bikoze, baguhishyire hejuru, baguhe ishimwe, kuko ni wowe Mwami uri kwiri iteka. Icyubahiro n'amashimwe ni ibyawe mu izina rya Yesu Kirisito, amen.